tubashimiye ko murimo kutwumva. Mu kwezi kwa kabiri mu mwaka w'2020, ubwo umubare munini w'abantu bari bamaze ibyumweru byinshi baba mu nzu zabo badasohoka, bari muri guma mu rugo mu rwego rwo guhangana n'ikwirakwira rya COVID-19. Mu mijyi minini imwe n'imwe yo ku isi isanzwe ihoramo uruhumbira jana rw'abantu n'imodoka ijoro n'amanywa, hafashwe amafoto ya zimwe mu nyamaswa zisanzwe ziba mu mashyamba zirimo zitembera muri iyo mijyi rwagati kuri kaburimbo imbere y'amaduka y'ibirahuri ashashagirana asanzwe agendwa n'abantu batazi niba izo nyamaswa zinabaho. Mu nyanja n'andi mazi magari ahora bisikana n'amamati ijoro n'amanywa, amafi yari arimo yidegembya hejuru aho ngaho asa n'ayishimiye igenda ry'abantu. Mu mujyi wa Haifa muri Isirayeli, iki gihe hafotowe amasatura rwagati mu mujyi yaje gushaka ibyo kurya mu ngarani z'abaturage. Muri Santiago muri Philippines, abantu bafotoye urusamagwe rurimo kurira igipangu cy'umuntu rwagati mu mujyi ku manywa y'ihangu. Hari n'abantu bagiye babona impongo zirisha indabo mu busitani bwabo imbere mu bipangu. Mbere y'umwaka w'2019 nta muntu wari uzi ko ibingibi bizabaho. Ni kimwe nuko tutari tuzi ko isi yose izamenya umujyi witwa Wuhan. Ndabasuhuje, nitwa Ismail Mwanafunzi. Ibi byose biragaragaza ko hari inyamaswa zizi neza ko hari ikiza cyibasiye isi muri iyi myaka ibiri ishize. Ntabwo zizi icyo kiza icyo ari cyo, ariko aya makuru zirayafite. Ntabwo ari COVID-19 yonyine twahuye nayo nk'ikiza, kubera ko buri munsi isi yibasirwa n'inkongi z'imiriro, inkubi z'imiyaga, imihengeri, imiraba, imitingito, imvura nyinshi, iruka ry'ibirunga. Twebwe ibi turabizi nk'abantu, ndetse tubona ibimenyetso byabyo iyo bigiye kutugwirira. Ariko inyamaswa ziba mu mashyamba no mu ngo zacu zo zitwara zite ibiza nk'ibi ngibi bije? Iyo ishyamba rifashwe n'inkongi y'umuriro cyangwa se inkubi y'umuyaga, imbeba n'ibindi bisimba byaribagamo byitwara bite? Birahunga cyangwa se byemera urwaje? Uyu munsi tuzi neza ko hari inyamaswa zimenya hakiri kare ko hari ikiza kigiye kwibasira aho ziherereye, ubundi zikihungira hakiri kare. Twebwe ko tumenya ko ikirunga kigiye kuruka tubipimishije ibyuma, izi nyamaswa zo zibimenya zite? Imwe mu migani n'ibitekerezo by'abakurambere bacu byuzuyemo ubuhamya n'inkuru zivuga uburyo hari inyamaswa zifite ubuhanga n'ubushobozi bwo kumenya ko hari umwuzuro ugiye kwibasira agace runaka, cyangwa se ko hari ikindi kiza kiri hafi kuza, zikabimenya zikihungira kare. Uyu munsi noneho kubera iterambere ry'ubumenyi n'ibikoresho bigezweho, abahanga mu by'ubumenyi bw'isi n'imibereho y'ibinyabuzima bazi neza uburyo inyamaswa n'ibimera byitwara mu rwego rwo kwitabara igihe haje ikiza icyo ari cyo cyose ku isi. Haba hari inyamaswa n'ibimera byungukira mu kiza runaka, nk'uko hari inyamaswa zamenye ko abantu bifungiranye mu nzu zabo zikaza kureba imiterere y'imijyi bubatse. Isi yaba yarahaye inyamaswa ubushobozi bwo guhangana ndetse no kwitabara mu bihe bikomeye bitewe n'ibiza kamere. Ese zaba zifite ubushobozi bwo guhangana n'ihinduka ry'isi ririmo guterwa n'ibikorwa by'abantu? Reka tubivugeho. Abantu benshi bajya bajya mu biruhuko cyangwa se mu bukerarugendo muri Aziya y'Amajyepfo bakunda guhitamo kujya ku kirwa cyitwa Sri Lanka. Kiri mu majyaruguru y'inyanja y'Abahindi. Mu majyepfo y'iki kirwa hari parike y'igihugu ya Yala, icumbitsemo inyamaswa nyinshi z'inyamabere, ibikururanda ndetse n'inyoni. Mu gitondo cyo ku itariki ya 26 y'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'2024, abarinzi b'iyi pariki barabyutse mu gitondo basanga pariki isigayemo inyamaswa mbarwa. Uwo munsi ntabwo twabonye inyamaswa nyinshi muri pariki nk'uko bisanzwe. Ubusanzwe mu masaha ya 12:00 na 1:00 za mu gitondo inyamaswa nyinshi ziba zihari ukazibona, ariko uwo munsi ntazari zihari. Zari zahunze ikintu tutamenye icyo ari cyo. Gusa zo zari zamenye ko uwo munsi hari kuba umutingito wa kabiri mu kugira ingufu nyinshi mu mateka y'isi. Wamaze iminota 10 wari ufite izingiro mu nyanja y'Abahindi, wateje umwuzure wasenye inkengero zose z'inyanja y'Abahindi wica abantu barenga 230,000. Ku banya Sri Lanka benshi, inyamaswa zari zamenye mbere ko uyu mutingito wenda kuba maze zihungira hakiri kare. Inyamaswa zifite ubuhe bushobozi bwo kumenya ibyago bigiye kubaho. Kuva mu myaka ya kera cyane abantu bakiza ku isi, imigani n'ibitekerezo bigaragaza zimwe mu nyamaswa zifite ubushobozi bwo kugaragariza abantu ko hari ikiza gikomeye kigiye kubagwaho.
bavuga ko imbwa ibikururanda ndetse na zimwe mu nyoni hari ibiza byinshi zarokoye abantu kubera kubibamenyesha hakiri kare. Gusa ibi byakozweho ubushakashatsi bwa siyanse buke cyane. Kuva mu mwaka w'ibihumbi bibiri hari abashakashatsi batangiye gushaka kumenya ukuri kw'izi nkuru barimo Martin Wikelski, umwarimu muri kaminuza ya Munich mu Budage mu masomo y'ibinyabuzima. Yahisemo kwiga imyitwarire y'ihene zo mu rugo izitworora. Mu Butaliyani niho hari ikirunga kirusha ibindi byose byo mu Burayi ubushobozi bwo kuruka kandi kenshi, Etna. Gusa ibyo kiruka biguma hejuru ku gasongero kacyo ntabwo bijya bitemba, bityo abaturage bagituriye nta bibazo kijya kibateza. Gifite ubutumburuke bwa metero 3,352. Kuri icyo kirunga hahoraho ihene 100 zihora ziharisha. Ni ihene z'abaturage ariko bazishumura kuri icyo kirunga zikajya kurisha zikaza gutaha ku mugoroba. Mu gihe cy'imyaka 2 ishize, Martin Wikelski yambitse zimwe muri izo hene utwuma tugaragaza aho ziherereye igihe icyo ari cyo cyose. Muri iyo myaka 2 yahuje ibyerekezo by'izo hene n'imyitwarire y'ikirunga. What we saw was that before every major mbere y'uko ikirunga kiruka, izi hene zagiraga imyitwarire idasanzwe. Umunsi ikirunga cyabaga kiri burukeho zirirwaga zidatuje, ubona zisa n'izihangayitse. Birashoboka ko hari ikintu cyaturukaga mu butaka, ihene zikacyumva zikoresheje ibyumviro byazo. Igitangaje ni uburyo izi hene zitabaga ziherereye ahantu hamwe mu itsinda rimwe, zabaga ziri impande n'impande z'iki kirunga, ariko zose zagiraga imyitwarire imwe. Ntabwo ari imyitwarire yo kugerageza guhunga zizenguruka ahantu hose, gusa ahubwo zakubaga kabiri cyangwa gatatu ibikorwa byazo. Bitekerezwa ko uko ibikoma by'umuriro bizamuka mu butaka bishaka gusohoka, inyamaswa zimwe na zimwe zumva impumuro yabyo zigatangira guhangayika zishaka guhunga. Bigakekwa ko ari byo izi hene zumvaga. Bitekerezwa nanone ko gaze iba muri biriya byotsi by'ibirunga izamuka ikajya mu bimera mbere y'uko ikirunga kiruka. Inyamaswa zose zirya ibyo byatsi rero ziba zishobora kumenya ko icyo kirunga kigiye kuruka. Ku nkengero z'ikirwa cya Nouvelle-Écosse kiri mu nyanja ya Atlantique muri Canada, hari abashakashatsi batangije umushinga wagaragaje bimwe mu bisunikira zimwe mu nyamaswa kwitwara bitandukanye iyo hagiye kubaho ikiza runaka. Umushinga watangijwe n'umuryango witwa OSearch. Aba bakoze ubushakashatsi kuri imwe mu nyamaswa z'inkazi kandi nini ziba mu mazi, Orca. Ni ubwoko bw'ifi. Iyo ikuze ishobora gupima metero 6 z'uburebure. Ishobora kugira amenyo arenga 1,000 mu kanwa kayo. Abashakashatsi bo muri uyu muryango bambitse zimwe muri izi Orca zo muri aya mazi utwuma dutuma bahora bakurikirana aho ziherereye. Mu mwaka w'2001 ku itariki ya 11 y'ukwezi kwa 9, inkubi y'umuyaga yiswe Gabriel yahereye mu kigobe cya Mexique. Nyuma y'iminsi 3 ikubita hasi inkengero za Floride iherekejwe n'imiyaga igenda ku muvuduko w'ibirometero 110 ku isaha n'imvura nyinshi cyane. Uko inkubi y'umuyaga n'umuhengeri n'umuraba mu nyanja bigendaga kugera aho izi Hurricane zari ziri, abashakashatsi bo muri OSearch babonye ko zimwe muri izi Hurricane, cyane cyane zikiri nto, zose zavuye aho zari ziri zihungira ahandi mu birometero byinshi uvuye aho zabaga. Uko ingufu z'umwuka ku mazi cyangwa se pression atmosphérique zagendaga ziyongera, izi Hurricane zagendaga zihunga aho hantu. Abashakashatsi hano bamenye ko Hurricane zigira amatwi imbere mu mibiri yazo, akaba ari amatwi yumva ihindagurika ry'ingufu z'umwuka ku mazi zibamo. Mbere y'uko inkubi y'umuyaga igera muri aya mazi, zimwe mu nyamaswa zo mu mazi zari zahunze isaha imwe mbere y'uko iyi nkubi n'umuhengeri biba, mu gihe izindi zahunze habura iminota 30. Zagiye zihunga bitewe n'igihe zaboneye amakuru. Iyi nkubi y'umuyaga n'umuhengeri bikimara kurangira, izi Hurricane n'izindi nyamaswa zo mu mazi zagarutse muri zone zari zisanzwemo. Ibi byashimangiye ko zimwe mu nyamaswa zifite ubushobozi bwo kumenya ko ikiza kigiye kuba zikihungira hakiri kare. Ariko se bigendekera bite izidashobora guhunga?
mu birwa bya Antille harimo kimwe cyitwa Puerto Rico ni kimwe mu bigizwe n'amashyamba menshi y'inzitane kandi ashishe cyane kubera imvura nyinshi ikunda kuhagwa irizwi cyane muri aya mashyamba ryitwa El Yunque niryo rinini kuruta ayandi yose yo muri iki kirwa rigwamo imvura iri ku by'inshuro eshatu igwa mu Burayi amashami y'ibiti by'iri shyamba acumbikiye amagana y'amoko y'inkozi n'inshishi buri mwaka ibirwa byibasirwa n'ibinyacumi by'inkubi z'imiyaga inateza imyuzure iki kirwa cya Puerto Rico nacyo kiri mu bikunda kwibasirwa amazi arazamuka akarengera ubutaka agatwara ibyo anyuzeho byose birumvikana abafite ingufu zisenya buri kintu iyo bigenze bitya za ntozi n'inshishi zifite uburyo bwazo bwo kurokoka kubera uburyo zifite imibiri mito yoroshye mu buremere kandi ishobora kwerekeza buri gice cy'umubiri muri buri cyerekezo zishyira hamwe rumwe iruhande rw'urundi ndetse no hejuru y'urundi zigakora ikimeze nk'ikirundo ariko kitari kinini bikaba nk'uko wasanze amasaka hasi akaba atari ikirundo ariko birumvikana rimwe riba riri hejuru y'irindi muri ubu bufatanye bw'izi ntozi cyangwa se inshishi rero zikora ikiswe rado rado ni ubwoko bw'ubwato abantu bakora byo kwitabara aho begeranya ibiti bakabizirikanya babiboha akumwe babaha umusambi ubundi bikareremba ku mazi bakabigendaho nk'ubwato izi ntozi cyangwa inshishi rero nazo zikoresha imibiri yazo zigakora rado ibundikira umwamikazi wazo ubundi zikareremba ku mazi buri rumwe rugenda rufatana n'urundi ku tuboko twazo ubundi zigakora iyi rado ku bwoya zifite ku tuguru twazo ziba zagiye zibikaho udutonyanga tw'amazi ziba zabitsemo umwuka ku buryo zigenda zihuha zigashobora kuva ahantu hamwe zikajya ahandi zishobora kumara ibyumweru byinshi mu mazi zigenda gutya zihunga zikava ahabereye inkubi y'umuyaga cyangwa se umwuzure zigahungira ahandi iyo zigeze ahatuje ziba mu mazi zikajya imusozi zikubaka undi mukino ubu bushakashatsi bwo guhunga ibyago ntabwo bugirwa n'izi ntozi n'inshishi gusa kubera ko n'izindi nyamaswa zirimo n'inyoni nuko zibaho mu nkengero za leta ya Virginie muri leta zunze ubumwe za Amerika naho hari ibirwa byinshi inyoni ziba hano iyo itumba ryegereje mu gihe haba henda kumara igihe kinini hakonje hagura urubura rwinshi zimwe muri izo nyoni ziba hano umunsi umwe zirabyuka zikajya gushaka ibyo kurya byinshi zikabirya zikabyuzuza inda zigahaga cyane kubera ko ziba ziteguye gukora urugendo rurerure zitaruhuka ziba zigiye kumara igihe kinini ziguruka hejuru y'inyanja zigiye ahantu hatari itumba inyoni zizwiho cyane gukora ibi ngibi ni izitwa coricorlier zifite iminwa miremire isongoye ingana n'iya nyirabarazana zikayikoresha mu gushakisha ibyo kurya mu mazi kubera ko ziba hafi y'amazi magari izi nyoni inyinshi ziba muri Amerika ya ruguru ariko zose mu itumba ziramanuka zikajya muri Brazil iyo zirimo guhunga itumba zijya muri Brazil zizi inzira zinyura idakunda kubamo imihengeri n'imiraba ni inzira ndende inyura hejuru y'inyanja ya Atlantique aho zimara igihe ziguruka hejuru y'amazi atuje ibirometero 600 zitaruhuka ziguruka hejuru y'inyanja iyo hagize inanirwa ikananirwa kuguruka ihanuka bucumu ikisekura muri ayo mazi igahita ihagarika kubaho gusa hari izindi zinyura inzira y'ubusamo ariko ikunda kubamo inkubi z'imiyaga n'imihengeri ariko ikabamo ibirwa byinshi zigenda ziruhukiraho zikahafata ibyo kurya ubundi zigakomeza kugenda kurinda zigeze muri Brazil hari ubwo zigera ahantu bikaba ngombwa ko zihindura inzira kubera ko iyo nzira zigiye kunyuramo irimo umuhengeri n'umuyaga mwinshi ni gute zimenya ahabereye ibi byago kugira ngo zihahunge bitekerezwa ko uko ziguruka zigenda zipima uburemere bw'umwuka cyangwa se pression atmosphérique ku buryo impinduka yose ibaye mu kirere ziyumva zikamenya ko hari ikintu kidasanzwe kigiye kubaho zikagira aho zihunga n'aho zinyura ibi byose mu kubimenya aba bashakashatsi bafashe zimwe muri izi nyoni bazambika utwuma tugaragaza buri gihe aho ziherereye hose ku isi inyoni zifite ubushobozi bwo kuba mu buzima buhindagurika kandi zikabyitwaramo neza gusa hari ubwoko bumwe bw'inyoni bwize gufata ibyago bukabibyaza amahirwe bukabikuramo inyungu nyinshi ku kirwa cya Nouvelle Bretagne muri Papouasie Nouvelle Guinée
hari ibirunga bibiri byarukiye rimwe mu 1994. Mu gihe cy'imyaka 20 yose umujyi wa Rambol uherereye ku gasongero k'ibyo birunga warengewe n'ivu rituruka muri ibyo birunga bisunikira abaturage baho guhunga. Abo baturage bakihava kubera iryo vu n'ubushyuhe bwaryo, hari indi nyamaswa yahise iza kuhibera kubera ko iryo vu n'ubushyuhe bwaryo biyifasha kororoka. Megapod ni inyoni ingana nk'inkoko tworora, igatera amagi yayo mu cyari yarika mu byatsi birimo kubora biba bishyushye cyane. Uyu munsi izi nyoni zaje gutura ku nkengero z'ibi birunga aho rivu rishyushye, niho zitera amagi yazo. Ziyatera aho zibonye hasi aho ngaho ku kirunga zikigendera, ntizinayatabe cyangwa se ngo ziyatwikire. Ako ni akazi zarekeye ikirunga kubera ko gihora gisohora ivu riza rigatwikira ya magi. Ibi bituma aya magi aguma mu bushyuhe budahinduka. Bitandukanye n'izindi nyoni, Megapod ntabwo zijya zimenyana n'abana bazo. Zitera amagi zikayasigaho ngaho mu bushyuhe zikigendera. Igihe kigeze amagi arituraga, niyo yaba ari aho ngaho mu ivu agashwi gapfupfunuka muri iryo vu kagatangira ubuzima nta kwibaza ngo kabyawe nande, ari hehe, ryari. Buri mwaka ibihumbi bya Megapod ziza gutera amagi yazo aho ngaho kandi zitanaba hafi aho ngaho. Zose zirabizi ko ari ahantu ho gusiga amagi zitiriwe zareka icyari, ahubwo amagi ziyasigira ikirunga kikayitaho. Ahatari kure y'aha ngaha mu majyaruguru ya Australia ho ibisiga byize kwifashisha inkongi z'imiriro zikunze kuhibasira kugira ngo bibone ibyo kurya. Rimwe na rimwe ibi bisiga nabyo ubwabyo biteza inkongi. Kuva mu bihumbi by'imyaka ishize, abasangwa butaka bo muri Australia bitwa ba aborigène bavugurura ubutaka n'ibimera byabo bakoresheje inkongi. Batwika ahantu ariko mu buryo bugenzuye, bagamije ko uruhira ruzameramo ibyatsi bishya byiza kandi ubutaka bugafumbirwa. Buri gihe ishyamba cyangwa se ahandi hantu hari ibihuru hafashwe n'inkongi y'umuriro, ibisiga, uduca n'izindi nyoni nini ziza kwizembagiza mu kirere cy'aho hantu harimo kuba iyo nkongi, kubera ko hari udusimba twinshi tuba turimo kuguruka muri icyo kirere duhunga iyo nkongi, maze izo nyoni zikadufata zikaturya. Hari n'utundi dusimba twinshi tuba turimo gupfupfunuka mu bihuru tugendesha amaguru duhunga, izo nyoni zikadufata zikaturya. Bya bindi by'uko ibyago by'umugabo umwe aba ari amahirwe ku wundi. Izi nyoni cyangwa se ibi bisiga n'uduca, aba aborigène babyise oiseaux de feu, inyoni z'umuriro, kubera ko izi nyoni ziza gutegera ahantu hose hari inkongi zije kurya udusimba, inkegesi n'ibikururanda bigerageza guhunga ibirimo by'umuriro. Izi nyoni ziba ziri aho ngaho ziguruka hejuru aho, ariko zinareba mu nkengero z'aho inkongi irimo kubera. Umuserebanya, imbeba cyangwa se inzoka isohotse harimo gushya ihunga, izi nyoni cyangwa se ibi bisiga biba byayibonye bikamanuka bikayifata. Mu nkuru z'aba aborigène banavuga ko zimwe muri izi nyoni zijya zimanuka zigafata ibishirira byaka umuriro muri izi nkongi zikabigurukana zikajya kubinaga ahandi hantu hatarimo gushya, kugira ngo zikwirakwize iyo nkongi utundi dusimba tuvumbuke. Ibi abantu bamaze igihe batekereza ko ari inkuru z'aba ba aborigène zidafite ishingiro, ariko n'abashakashatsi mu by'inyamaswa batangiye kubyemera. Gafotozi utunganya filime z'imibereho y'inyamaswa Mark Lambol amaze igihe kinini cyane akorera mu majyaruguru ya Australia, ibi nawe yarabibonye. Hashize igihe kinini numva inkuru zivuga kuri izi nyoni z'umuriro, ariko nari ntarabona aho izi nyoni zikwirakwiza inkongi. Iyo turimo gufata amashusho y'inkongi y'umuriro, hanyuma hashira akanya ukabona ya nkongi ifashe igice cyo hakurya y'umuhanda, kandi inkongi itigeze yambuka umuhanda, kandi ikintu cyonyine cyambutse umuhanda ari inyoni. Biba bishoboka cyane ko iba ari iyo nyoni yafashe igiti kikurumana ikakijyanayo kugira ngo ikwirakwize iyo nkongi. Izi nyoni zifata icyemezo cyo guteza indi nkongi iyo zibona inkongi ya mbere igeze ahantu itari bukomeze, wenda igeze nko ku muhanda cyangwa se ku mugezi. Nubwo kuva mu myaka ya kera inkongi z'imiriro zatezwaga n'aba aborigène ku bushake bwabo mu rwego rwo gushaka uruhira,
ariko muri iyi myaka ya vuba Australia ikunze kwibasirwa n'inkongi z'umuriro zitewe n'izuba ryinshi aho ibyatsi n'ibiti byuma none igishashi cy'umuriro icyo ari cyo cyose kibigezemo kigahita giteza inkongi ikomeye cyane hagati y'umwaka wa 2019 n'2022 hegitari miliyoni z'amashyamba muri Australia zariwe n'ibirimo by'umuriro ibihumbi by'abantu barimuwe kamwe mu duce twibasiwe cyane iki gihe ni ikirwa cyitwa Kangaroo iki ni ikirwa gicumbikiye urusobe rw'ibinyabuzima byinshi harimo n'ibishobora kuzima inyamaswa nyinshi ndetse n'ibimera byatikiriye muri izi nkongi bitewe n'uko aka ngaka ari agace kamenyereye izi nkongi inyamaswa n'ibimera byaho byatoye imibereho ibifasha guhangana n'izi nkongi haba igihe zirimo kuba ndetse n'igihe zarangiye hano haba imiswa yitwa Nasititerme exitiosis iyi miswa itunzwe no kurya ibiti iyo winjiye mu mugina wayo nibwo uhita ubona ubuhanga bwayo iragenda ikubaka sima ikoresheje ibisigazwa by'ibiti yariye ndetse n'amacandwe yayo ibyubakamo beton ikomeye cyane nk'izi nzu dutuyemo ku buryo umugina wayo urawureba inyuma ukabona n'inkindi yose ariko imbere muri wo ubukomeye cyane nk'urutare inkongi iraza igatwika ibintu byose biri aho ngaho hanze ariko ntabwo ishobora kugera imbere mu mugina ngo itwike imiswa irimo kubera ko yisanze iba ahantu hakunze kwibasirwa n'inkongi z'imiriro iyi miswa yize kubakisha ibikoresho bihangana n'umuriro hari kandi agasimba kaba muri Australia nako kize uburyo bwo kwirinda inkongi z'imiriro bitewe n'uko kisanze ahantu haba inkongi nyinshi n'udusimba twitwa echidne tuba tumeze nk'ibinyogote mwene aka gasimba iyo kumvise inkongi yaho kari kakabona katari bwiruke ngo kayicike cyangwa se kataza aho kwerekeza kubera ko inkongi yagatangatanze kareba ahantu gacukura umwobo muto kakawushingamo umutwe ibindi bice byose by'umubiri bigasigara hejuru byanamye icyo gakora gahita kagabanya ingufu umubiri wako wakoreshaga kagabanya umuvuduko wo guhumeka umutima wako ukagabanya inshuro wateragaho ubundi uko umubiri wako ukoresha ingufu nke niko kaba gafite amahirwe yo kurokoka ibiza bitandukanye birimo n'inkongi z'umuriro cyane cyane birumvikana gakomereka ku mugongo kubera ko amahwa yako arashya ariko kararokoka ntabwo ari aka gasimba konyine ko kuri iki kirwa kize guhangana n'izi nkongi z'imiriro kubera ko n'ibimera bya hano birabizi ko bikunda kwibasirwa n'inkongi bityo byize guhangana nazo ndetse no kuzirokoka inturusu zo kuri iki kirwa cya Kangaroo zibamo amavuta agurumana cyane buri mwaka kubera izuba ryinshi ibiti bya hano bitakaza amababi yabyo ndetse n'ibishishwa biba biri ku ruti byose bikavaho ibi byose byirunda hasi bikaba biremye ibicanwa byiza bizihutisha inkongi y'umuriro nihagira agashashi k'umuriro kabigwamo gusa nanone gushya kw'ibi bibabi bifata umwanya wo kugurumana no gukwirakwiza umuriro bityo bikarokora bimwe mu bice by'ingenzi by'igiti nk'imizi n'uruti hari n'ubwoko bw'inturusu muri Australia zubakira imibereho yazo ku nkongi z'umuriro zizibasira imbuto zazo ziba zifite utubuto tubumbiye mu bishishwa bifatanishije amariragege utu tubuto tuva ku giti ari uko umuriro washongesheje ya amariragege akabuto kagahanuka birumvikana ko bifata igihe utu tubuto iyo tuguye kenshi tugwa ari uko umuriro umaze kuzima tukagwa mu ivu zuzuye intunga bimera aho ibindi bimera byose byakongotse bigashiraho ibi bihita birema inzira yo kumera kw'inturusu nshya zidafite ibindi bimera bizicura nyuma y'inkongi kandi mu ruhira havuka uduhumyo twinshi tw'umuhondo tugira uruhare mu guhindura ibyitwa pH y'ubutaka nyuma y'inkongi inyamaswa zisanzwe zirisha ziba zarapfuye cyangwa se zarahunze ubundi ibimera bigakura neza nta mbogamizi hari n'ibimera mu ishyamba bibona inkongi y'umuriro bigafungura imisogwe yabyo bigakwirakwiza imbuto hose ku buryo nyuma y'iyo nkongi bihita byororoka ku muvuduko munini cyane nyuma y'inkongi hari inyoni nyinshi ziza kurya imbuto nshya mu ruhira ibimera byose bikora ibi biba ku kirwa cya Kangaroo gusa ahakunze kwibasirwa n'inkongi y'umuriro nubwo inkongi z'imiriro zisobanuye ikiza gikomeye gisenya ibyo kinyuzeho byose ariko iyi si izi cyane uko yitwara mu gihe cy'inkongi na nyuma yayo kandi byungukiramo
hari nubwo ikiza runaka kiba intangiriro y'uburumbuke cyangwa se kororoka gukomeye kuri bimwe mu binyabuzima. Mu birwa bya Hawaii biri mu nyanja ya Pacifique harimo kimwe cyitwa Kauai. Ni ikirwa gitwikiriwe n'amashyamba ya kimeza, imisozi miremire n'imigezi minini. Ni ikirwa cyuzuye ibyiza nyaburanga ariko inshuro nyinshi gikuburwa n'imihengeri iterwa n'inkubi z'imiyaga bigakurikirwa n'imyuzure. Ibi rimwe na rimwe bigira ingaruka ahantu abantu batapfa gutekereza. En 1992, mu gihe Iniki yaraje yibasira aka gace. Uwo muyaga wagurukanye amagana menshi y'inkoko uzikuye ahantu tutazi, maze zigenda ziga mu bice bitandukanye byo kuri iki kirwa. Izo nkoko zahise zitangira kororokera kuri iki kirwa. Mbere y'uwo muyaga nta nkoko zabaga muri aka gace. 92, c'est une infestation de poulets. Infestation of chickens. Ni nk'uko inkubi y'umuyaga yakwibasira agace mutuyemo, maze yacogora mukajya mubona mu kirere harimo guhanuka inyamaswa mutari musanzwe mubona aho hantu, ziturutse ahandi hantu mutazi. Ni inkoko nk'izi ngizi tworoye, ariko umuyaga warazizanye uzijugunya muri ako gace. Nta muntu wazifashe ngo ajye kuzorora, ahubwo zororokeye mu gasozi ziragenda ziba nyinshi. Zirirwa zizerera aho ngaho bazibona, kuko natwe twirirwa tubona inyoni ziguruka. Ku kirwa cya Kauai no mu muhanda wa kaburimbo hagati mu mujyi, imbere y'amaduka y'ibirahuri ashashagirana cyangwa se za supermarché, haba hari inkoko zirimo kuhatoratora zitagira nyirazo, zahazanywe n'inkubi y'umuyaga. Abantu barebye filime ya Steven Spielberg yitwa Jurassic Park babonye uburyo inkubi y'umuyaga ikomeye cyane yatumye dinozoro z'inkazi ziryana cyane zibasha kuva muri parike zari zirimo zigashegesha ikirwa ziba ziherereyemo. Mu buzima busanzwe ku kirwa cya Kauai, inkoko izi nkubi y'umuyaga ya Iniki yakwirakwije ku kirwa zirahororokera. Iyi ni imwe mu nshuro nke byabayeho. Gusubira mu gasozi kw'inyamaswa zari zisanzwe zarorowe zikongera kuba inyamaswa z'igasozi. Inyinshi mu nyamaswa tworoye ziba zaramaze guhinduka izo mu rugo, ku buryo zimwe iyo zisubiye kuba mu gasozi zihita zipfa. Inkezi bishobora zirimo imbwa n'injangwe, izi nizo zisubira mu gasozi zikabaho zigahita zitwa ibihomora. Izi nkoko zo muri Kauai byazisabye icyiza kugira ngo zongere kubona ubwigenge. Ubu ni inyamaswa ziragira zikicyura biturutse ku nkubi y'umuyaga yazigurukanye, ikazikura mu ngo z'abantu bari bazoroye ikazishyira ahantu zidafite uzorora. Uyu munsi ibinyabuzima byose bitegetswe kwiga guhindura imibereho yabyo, bigafata imibereho igendanye n'uburyo isi igenda ihinduka, cyane cyane ikirere cyayo. Impuguke mu by'ubumenyi bw'ikirere ziteganya ko ihindagurika ry'ikirere rizageraho amazi y'inyanja azamuka, hakaza imihengeri n'imiyaga ikomeye isenya ibyihuye nabyo byose, hakaba amapfa hirya no hino ku isi kandi igihe kinini, kandi hamwe na hamwe hakagwa imvura nyinshi cyane. Bitekerezwa ko hari urusobe rw'ibinyabuzima cyane cyane inyamaswa ziziga uburyo bwo kurokoka ibingibi byose. Ibyago bikomeye dushobora kuzagira ni ibyo kutazahaba ngo twirebere.